Mike bakunzi ba Coco de Claire mbabazi uyu munsi ngiye kubatekera fish fillet ariko yoroshye isanzwe turakoresha ibintu bisanzwe ushobora kuyirisha pomme pire ushobora kuyirisha pomme nature cyangwa se ukayirisha salade Yin fish fillet tujye gukoresha turayicamo ibice bitatu dukate hano ishora tugiye gusizoninga turakoresha paprika umunyu ndetse na black pepper fish masala yarashize ariko na chicken masala wayikoresha nta kintu biba bitwaye kuko zose n'irundi ni inyama z'umweru kamere ku munyu shiri impande ebyiri A black pepper. Gacheya. Shira na paprika. Shikayiko kamwe. Chicken masala cyangwa fish masala baterwa n'icyo ufite turangiza ibyo byose dushyireho indimu hejuru imitonyi mike mike duhindure n'urundi ruhande bireke gutya iminota hagati ya 15 na 30 bimarinnye tubone kuza kubikaranga mu gihe amafiti uri kuyamarina reka tube dutegura imboga tugiye kurisha aya mafiti twateguye uyu munsi ndafata karoti nyikatemo shaka ta utuntu tureture udukaroti tureture dutoya Kate n'igitunguru dukate na poireau dukate na tungurusumu ukabona kuzikata shatse wanazisekura turakoresha n'imiteja imiteja yo nabanje kuyitogosa nyibika muri frigo itogosheje kuko bituma idapfa vuba ako karoti nazo unafite n'imibisi nabyo nta kibazo ni nabyo byiza kurushaho itabanje gutogoswa reka duteke turashyiramo amavuta umva make cyane umutonyi dushyiremo na blue band akayiko kamwe cyangwa se beurre gahera kuri karoti kubera ko zo zidatetse dushyiranemo n'ibitunguru kubera ko zo zidatogosheje nshyiramo akunyu gakeya shiremo tungurusumu na
Ino parti y'umweru ya poaro yo icyatsi naza kwishiraho hejuru. Tuno tw'umweru ko muri poaro. Shiremo imiteja turunge shiremo magi imwe shiremo soya sauce akayiko kamwe gatoya Black pepper, gacheya. Dushyiremo utuzi dukeya. Ubundi tubireke bibireho akanya gatoya zishye neza imboga. Shiremo agapaprika gake dore ko mubwira nkunda urusenda gake cyane ibyo kurya bitari mu rusenda kuri njyemo numva atari ibyo kurya byuzuye kereka mfite abana ndi bugaburire bafundikire sobwo zahiye turashimije dushizeho udupuwaro ubu noneho twakwarura Ifi iryoha ikarangishije bere. Ngo nyine idafite bere, Blue Band iba mu bya mbere mu kugufasha nyine kugira ngo byorohe. Ako ngiye ndavanga, nshyiramo amavuta makeya, nshyiramo amavuta y'ubuto makeya, ahubwo ngashyiramo iyi Blue Band nyinshi. Safuriya yumuke, amavuta makeya. Ikiyiko kimwe gitoya. Nagace ka Blue Band dushyiremo ya mafi duhindure ubundi tugiye dufata amavuta dusuke hejuru gutya wumva birahumura neza turasa neza ibi ngibi bituma ya fi yawe iza kuza kuba yumagaye ibona iri ihiye neza itagagaye ibyo kurya byahiye inshuti yanjye birasa neza biraryoshye birahumura neza reka dushimire imana duhaye amafunguro ubundi dutesitinge twumve umva biraryoshye imboga zihiye ku rugero rwiza
Uzafite kuzambwira. Umva sukirara ngo nuko nabitetse pe. Biraryoshye by'akarusha imboga zihiye neza ziraryoshye imboga zitetse gutya mana yanjye. Reka bashimire mwarakoze cyane mu nshuti nziza. Kumba hafi nanjye ndahari kuganya murabona ko video ni kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu ariko ndashaka kongeramo no ku cyumwe no kuwa gatandatu nkajya mbaha video kugira ngo ntimuze kuza kugira irungu muri weekend burya kuko Claire Mbabazi ica no kuri Flash TV kuwa mbere kuwa kane ndetse no ku cyumwe saa sita ubwo urumva ko rero haba hari udafite ama internet udafite internet ushobora kwikurikira kuri televiziyo ubundi ukiga guteka cyangwa ukamenya kurya neza ndabakunda cyane please mukore like mukore subscribe musangize abandi ibiganiro byanjye inshuti n'abavandimwe tuzasubira ubutaha ciao ciao ikindi kuki umuntu watsinze atari kumbwira Mbabazi yaratsinze yatsindiye ibihembo naramuhembye ariko sinzi ko ara contacts nihashira ukwezi atara kontakta tuzabihereza undi muntu siko mubyumva muri comment mumwire tumutegereze igihe kingana gute cyangwa tubyihera undi muntu wabaye wa kabiri kwamukurikiye mungire inama.